Kuva mu mwaka wa 2014 yahinduka kaminuza y'u Rwanda kugeza magingo aya, ububasha n'ubushobozi ku micungire y'abakozi, imari n'umutungo biri mu maboko y'ubuyobozi bukuru bwa kaminuza buri Kigali, mu gihe nyamara imirimo ya buri munsi ikorerwa muri koleji esheshatu ziri hirya no hino mu gihugu. Ubuyobozi bwa kaminuza y'u Rwanda buvuga ko nyuma yo kubona ko iyo mikorere itajyanye n'igihe, bwatangiye urugendo rwo kwegereza ubushobozi n'ububasha za koleji. Nkuko bisobanurwa n'umuyobozi wungirije wa kaminuza y'u Rwanda ushinzwe igenamigambi, Dr. Papias Musafiri Malimba. Twasangaga ku buyobozi bukuru hariho inshingano nyinshi zihakorerwa, ari zijyanye na finance, ari zijyanye no gucunga ibikoresho n'abakozi, ibijyanye n'amasoko. Turabona ko ku kigero kinini biracyakorerwa kuri icyicaro gikuru cya kaminuza, bityo bigatuma rero za serivisi navugaga zitangwa ariko yenda ntizitangwe mu buryo bwihuse cyangwa bunoze. Nk'urugero iyo uvuga mu myigishirize ari ukwakira abanyeshuri no kubigisha no gutanga ibizamini n'ibindi, ibyo ngibyo wavuga rwose ko ijana ku ijana bikorerwa kuri za koregizi. Ariko iyo uje kuvuga nk'urugero nko gutanga amasoko, wasanga ntabwo ufite umubare runaka uhamye, ariko ugereranyije wasangaga ari nka 25% ku ijana biri kuri za campuses, ariko noneho 25% bikaba biri kuri rwa kaminuza, kubera ko kaminuza ariyo yarebaga ya masoko manini. Tukivuga uko byazamuka nibura, ahubwo bikaba nka 75% bikorwa kuri za koregeza na campuses, noneho 25% akabije bisigara urwego rwa kaminuza. Ikindi nuko koleji zizajya zigenerwa ingengo y'imari izazifasha kuzuza inshingano zazo, bitandukanye nuko bimeze ubu, kuko zasabaga amafaranga yo gukoresha ku buyobozi bukuru bwa kaminuza. Ubuyobozi bukuru nabwo buzasigarana inshingano zirebana n'ubushakashatsi ndetse no kugenzura imikoreshereze n'imicungire y'imari n'umutungo muri za koleji zayo. Umuyobozi wungirije ushinzwe imari n'umutungo muri koleji y'uburezi ishami rya Rukara, Nshimiyimana Salomon, avuga ko izo mpinduka zije ari igisubizo. Byafataga igihe kinini mu gihe twatse amafaranga yo gukoresha, tukaba tubona rero yuko icyo cyaba ari ikintu cyiza mu by'ukuri. Nta nubwo abantu batugiriraga icyizere bariya baduha ibikoresho cyangwa se baduha serivisi, kuko babaga bazi yuko nta mafaranga dufite tugomba kuyaka. Icya gatatu mu by'ukuri ni uko nanone iyo utazi umutungo ufite, ntunamenya n'uburyo ukoresha neza. Tubona yuko duhawe ububasha bwo gukoresha umutungo, iyo mbogamizi nayo yaba ivuyeho. Ku ruhande rw'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta Obadiah Biraro, nawe asanga ibi bitanga icyizere ku gukemura ibibazo by'imicungire mibi y'imari n'umutungo bisa n'ibimaze kuba karande muri kaminuza y'u Rwanda. Ni organization yuzuye ububasha bwo gukemura ibibazo purize. Bafite aba supplying ibiribwa n'ibiki rero ntabwo dukwiriye kugerayo ngo tuvuge ngo haraba aba supplying, haraba bishyuza batazwe kandi babana nabo. Iyo business iri ibutare nikorerwa ibutare, hanyuma wenda bizana iyo efficiency. Ahari ikibazo ni naho igisubizo kijya, kuko niyo audit ihuye tujyayo tukicarayo tukayikorerayo tukazagaruka. Rukara tujyayo tukayikorerayo tukazagaruka. Rero kubaha ubwo bubasha aho bari, njye nta kibazo mbibonamo, ahubwo cyaba ari igisubizo. Ayo mavugurura yifuzwa n'ubuyobozi bwa kaminuza y'u Rwanda agomba kubanza kwemezwa n'inama y'ubutegetsi yayo, ku buryo nta gihindutse byose byarangirana n'ukwezi kwa Nyakanga uyu mwaka. Divin Uwayo, Televiziyo Rwanda.